Nshuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunze ibikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba radio yanyu yabategura igikino witwa Ni wowe nahisemo. Wanditswe n'umubyeyi Destur Sylvie unonosorwa n'itorero Indamutsa. Benshi bemeza ko amaboko atareshya ataramukanya. Ariko siyo bibaye mu rukundo naho niko bigenda. Ku buryo umukene atakundana n'umukire, ku buryo umuswa atakundana n'umunyabwenge, ku buryo boss atakundana n'umukozi wo hasi. Nyamara buryo urukundo rwo rugaragaza imbaraga zarwo ku buryo ruhamye nta cyarutangira. Nimukurikire umukino. Urakoze cyane Yves. Nta kibazo rwose Diregitiri. Ujye nyita Gentille nta kibazo rega. Ko numva bitagaragara neza mu kazi bumva mpamagara umuyobozi wanjye mu izina ra. Reka nkwite Diregitrise nk'abandi. Oya. Abandi ugireka wanyite Diregitrise. Wowe ujye umpamagara mu izina kuko mbikwisabiye. Nibyo. Ngaho Gentille. Uramuke. Ngaho kiri imodoka y'akazi. Kandi ujye witwara neza. Ukagira ahandi uyinyuza. Humura. Ndabizi ushobora guhura na bagenzi bawe b'abasore bakakuyobya ugasanga uyijyanye mu kabari. Ntabwo nabitinyuka rwose Diregitire. Nako Gentille. Urumva utawumpemukiye se Yves? Ujye wihangana rwose ntukandakaze mu kazi. Urabizi ko ntabikora Gentille. Amezi 3 yose tumaranye se wigeze umbonaho uburangare nk'ubwo? Oya. Nabo nkubeshyeye. Nibyo rero. Gusa njya nibaza ko ushobora kuba ufite nk'inshuti fiancé se. Ugasanga ukatishije imodoka y'akazi mu bibazo nk'ibyo. Abasore babyihanganira ni bake. Izo mpungenge ntuzigire rwose. Kuko hashize igihe kinini nta nshuti y'umukobwa ngira. Nibyo? Cyane rwose. Noneho ntukunda. Kuki wabaye kwimyoza? Hari uwo nkunda ariko sinzi niba bizi. Ubwo uzabimubwira bimenye. Muri iyi weekend ufite gahunda yihe? Ntayo rwose. Nzajya buriya mu mupira ejo nimugoroba. Ku cyumweru nje gusenga nimvayo niruhukire. Wagutumira se ukazadusura ko ari anniversaire yanjye. Nibyo. Uzuzuza imyaka ingahe? 28 da. Urumva ntagiye se sha. Maze uracyari muto. Uzi ko nkubyaye. Ngiye kurusha imyaka yo to 2. Wakubona wigize serieze ko kare. Utavuga uri Diregitrise nyine. Yaguha 30 niyo. Reka genda. Sinkubeshye. Uretse ko umuntu wese uzi kwitegereza abona ku gitembe itoto. Ubwiza bwawe buracyari bwose. Reka nkureke. Buriya mama Simba aribaza uko byangendekeye. Sawa. Urakoze cyane Gentille. Ubwo rero naho ku cyumweru sangahe? Nzaba mfite imodoka yanjye. Ntuzivone utega rwose nzaza kugutwara. Tuzahurira mu mujyi saa 9 ahubwo. Kandi urakoze cyane. Biranshimishije no kuri Yves. Ninjye wishimye. Bye Yves. Bye Gentille. Yego. Cyumweru. Koma. Gentille. Koma neza ku muryango. Iyo modoka urayikurikiza amaso kugeza hehe? Mami Simbi. Ese wavuye ku kazi? Tuje dukurikiranye. Nahise ngutegurira icyayi, ndindira ko yinjira mu nzu ndaheba. Ariko ya mushoferi wawe mubanye neza di. Uri mugoroba kwagurikiye mugomba gutaramira mu modoka muganira. Uko niba ari umwana mwiza mu masi. Numva atagenda nukuri. Cyangwa tutagera hano. Yego. Wagiye umutumira sakinjira mugasangira icyayi cyangwa ukamuha kaji. Yo, sinzi ko yakwemera pe. Mama si. Ubona Yves ameze ati. Ndabizi se Gentille ko ntamuzi cyane. Uretse ko ari umuhungu mwiza da. Gusa mbona ubona usa naho utakirwambaye.
aho ntiwaba reka simbizi mama si icara nkubwire reka twinjirane ngabwira mama si urabizi ko ngufata nka mukuru wanjye ntacyo njya nguhisha ubu mfite ikibazo gikomeye pe bimeze biteze uriya muhungu ndamukunda ku buryo ntazi uko ngomba kwifata nk'umuyobozi sinzi niba nafite uburenganzira nka directrice bwo gukunda umushoferi wanjye ko wikwivuna Gentille ni ibintu nge nabonye uko umureba nabonye uko utahumerewe uriya muhungu uramukunda uzi kuva nagera muri kiriya kigo kuva umunsi namumenye nahise numva mukunze ese ubu nkora iki nzabigenze nte mbere ya byose ugomba kwitonda ntuhubuke ntutu umutwe ntiwice akazi ukabanza ukamumenya neza ikindi cya kabiri ukamenya niba nawe agukunda uranyumva Gentille ndakumva rwose arabizi ko umukunda se reka da ntabyo namubwiye ahubwo se nabona imbaraga zo kubivuga njye numva umuhungu ariwe ugomba gufata iya mbere mu kubwira umukobwa ko amukunda nibyo koko niwo muco twatojwe nuko rero itonde bizagenda biza buhoro buhoro gusa njye nibaza uko abantu bazabifata baba bo dukorana ndetse na papa Simbi nibaza uko bazabifata nibabona nkundana n'umushoferi naranze ba dogiteri n'abandi bakomeye Gentille karame uzi ko nasanze musaza wawe mukunda kandi uzi ko nawe yankunze nari umwana w'umukene w'imfubyi mbese ntazwi ndabizi akankunda njye rero nubaha urukundo cyane ufite uburenganzira bwo gukunda Yves yaba shoferi ataba shoferi ndetse niba yaba umushomeri ufite uburenganzira bwo kumukunda urakoze cyane mama si kandi rega sinanabyitesha ku rukundo ruhari se nta naho narushyira ngo ruge pe gusa nibaza niba nawe nkunda nk'uko mukunda bigendeshe buhoro rero kandi wiha akabanga ntiwikire ku karubanda ujye wibuka kuri directrice Yves akaba umushoferi wawe ndabizi ugomba rero kwitwara nk'umuyobozi tutaziye twabiri hanze urumva ukuri ndakumva mama si kandi urakoze cyane gusa niba na Yves yarambwiye ko nkunda nta turi ku mutima erega nubwo ndi directrice akaba shoferi wanjye mu rukundo nciye bugufi cyane nibyo ugomba kwitwara nyine nk'umukobwa w'umunyarwandakazi kuki navuze impundu gombonye uw'Imana yanjye wasinziriye ntusinziriye ndeka wangu ndumva ntashaka kuvuga uyu mugoroba rwose reka niyumvira ako kazi ke umvugisha ako karirimbo karangiye nakumira noneho ndagufata nte uko ushatse Karimu we ubu ufite ibitekerezo byinshi cyane byandenze cyakoze ako karirimbo karamfasha none reka nisohokere ntakuderanda numva hageze mu mwuka reba ikiri bikino kari ndi mu mwuka w'urukundo urumva ko karirimbo atari keza se kuki navuze impundu ko mbonye uw'Imana yangeneye kuki navuze impundu uzi ko ibintu bikomeye wakunze wowe niyizi reka wowe wigeze ikigome cyo noneho waciye bugufi kare noneho si ibikino sigaye numva ntakibasha kwihangana sinzi aho nzahera mbivuga mbimubwira rwose ngiye guturika roho bikunanije ikiza apo uzi gusigaho uri ikigwarisha ntabwo ari ubugwari bikunanije iki kubwira umukobwa ko wamukunze reka mwoherereza ka message wawe oya we sinabitinyuka kare cyangwa ugize ngo ni umukobwa usanzwe nk'aba bose tuzi none umukobwa afite icyo abandi badafitera kare ariko guzo wari we reka mpfore aho ntiyaba ari sisi wapi uriya sinigeze mukunda na gato kandi urabizi none se ubwo nendera cyangwa bari wa mubyara wanjye Sonia
ndakurahiye wabonye umukobwa y'igitego kandi witonda aho urimo urashakisha rwose Sonia nta wundi pe reka amba nkubwire ngiye guhita mu telefone mubwire ko nabimenye asengere nyine umubwire ukuntu agukunda wintera agahinda kari ndabizi ko Sonia ari umwana mwiza witonda ndabizi ko kandi nkunda ariko nge Sonia mufata nka mushiki wanjye hari undi mukobwa nkunda ariko mukunda urukundo rudashoboka ngo rwakwanze Sonia ugakunda undi niko bimeze namenya kuri impumyi neza Yves umugore nka Sonia wamuvane koko uzi gukora uzi kujya Kampala na Nairobi akarangura akaza agacuruza umukobwa utanywa inzoga umukobwa utajya muri boîte cyangwa arahumye urabizi kari ntago nahumye uwo nkunda afite ubwiza burenze ubwenge ubwitonzi imico ye yihariye ibyo nkubwiye byose arabifite ni umuntu ukomeye cyane ariko afite kwicisha bugufi cyane urenda waburuta Sonia kari ni chef utene wanjye ngo nde chef utene wawe yes yamaye nka rero direkitirise wa kiriya kigo nkuramo yewe mu by'ukuri ndi shoferi we ndumva muzi karya gakobwa utwara niko directrice w'ikigo we yego yamaye nka niwe uri udutegeka twese ntugasuzugure ngo karacyari gato buriya ni umuhanga cyane avuye kwiga yo hanze yewe muri za Amerika afite diplome ihanitse ku kazi turamwubaha abazungu nabo baramwubaha mbese nta mishinyo agira mu kazi urumva niko ushaze kuvuga ko umukunda ndamukunda rwose ariko none umenye wasaza atari gusa none ukaba uri mu make reka ngusubiriremo ndamukunda pe vane benyomaho cyangwa bene shaba abashoferi bagira utugambo twiza bazi kwifunga ba nyirabuja cyangwa se abana babashebuja uzi ko ushobora kuba utari umwana mwiza kare kandi reka nkubwire najyaga ngufata nk'inshuti yanjye ariko none ndakubwira ngo nakunze ukabigira urwenya uzi neza ko nta mico mibi ngira nta mpamvu rero yo kujya gucuruza karimi n'utugambo yumvise si ndi umwana bimenye rwose kwibero nyine ngo ujye ukura ibijugurira mukobwa aguha ifaranga nava muri misi yakuzaniye ka parufe cyangwa n'indi myenda myiza mu by'ukuri shane ya metkorimo ndakurenganya kare ushobora kuba utazi urukundo icyo ari cyo nanjye nari mbonye umbwira shamba nkubwira ibintu ni bibiri bibi uriya mukobwa ntashobora kugukunda wapi umukobwa usa kuriya umukobwa uvuye kwiga Amerika directrice ahubwo uvuze bike ongeraho ko ari n'umwana wo mu gikire aba kwa musaza ukomeye cyane papa we ni umuntu wakize kuva kera umuherwe nubwo nyine amaze kwisazira atagikora ariko Gentil si umukobwa wo hafa uza kubyivugiye namubonye kabiri ariko si umukobwa ufatika ni umwana wo mu kabati umukobwa wo mu bisubizo ariko ndamukunda urumva ku buryo umutwe ugiye kumeneka neza kuko rero umenya ubwenge nugira imana ukabona gusekeye umukura ibyenyu mu ry'ifaranga ahasigaye witegura ubukwe bwawe n'umwana mwari Sonia ntabwo aricyo ngengamije ariko ureke kwifuza wisumbukuruza ngo we shoferi uzakunda directrice areka kubera igize niba unasinzirisha kanguka pe kore byenyo wandi kandi ushira ubwo niyo ngo ugira mupfubura reka buri abanyamerika baramupfubije bihagije ku buryo akeneye umupfubuzi nkawe ese ko umuntu uri mu mibare uri mu biki mama si ngize imana ahubwo uraje papa si enda mfasha ntibikize ndimo gutegura umunsi mukuru wa Gentil kugira ngo ejo tuzagura ibyangombwa byose umunsi mukuru wese ariko nawe uzi ko wibagirwa papa si uraho wibagije ko ejo bundi ku cyumweru ari isabukuru y'imyaka 28 ya Gentil ndashaka ko tumukorera ka surprise tukamutegurira umunsi mukuru hasigaye ntarabukwe nyeka ko nawe ari nkaho atibuka ko ari isabukuru ye Gentil arabyibuka akanukansetse urasajya yitekerezaho ko wasanga yibereye kuri mudasobwa mu madosiye y'akazi uko bivuze niko biri niyo mpamvu atanabyibuha uzi ko iyo ntamutegura icyo ashyira mu nda atabyibuka atahatekereza akazi gusa niyo mpamvu katabyibuha ngo gashyire uturaso ku mubiri karakora cyane kandi ntikarya
uretse ko bitanakabije cyane da garacyari umukobwa agomba kwicunga hato atazava ku murongo. Ndakurahiye sinzi ko ibyo ngibyo bitekereza. aho si umukobwa nk'umutavuga ngo ni muri weekend asohoke atembere ahure n'abandi bakobwa bagenzi be kandi nta cyabuze afite n'imodoka muri azabona umugabo ati kuko adahura n'abandi. Nawe nukansetse nawe umbwire ko wibwiye se ko Gentil yabuze umugabo cyangwa arababenga. Mbese wazo ushatse kubwira ko ibyo uvuga ari cyo kuko yabenze wa muhungu wa depite Jiri. Gentil yaramuhakaniye rwose ngo ntamukunda. Kutavuga se Dr Sugira nawe burya yarabigerageje wapi. Sivyo nakubwiraga se uriya mwana ntajya yitekerezaho nuko uzijira tukamuganiriza da mva mu masi tukamubwira ko gukunda ari byiza akavana amaso ye kuri mudasobwa wenda bizatuma hari icyo yibwira. Ntiwirushye Gentil ntakiri Gentil uzi ahubwo ntuzi kwitegereza. Shanze kuvuga iki se ariko atava hanyumva kandi ari akabanga yanyibiye. ariko urabizi ko ntacyo duhishanya mu masi ntacyo umugore agomba guhisha umugabo we cyane cyane ko ari na mushiki wanjye uzi ukuntu umukunda rwose. Ngaho subiza rero umutima mu gitereko kuko Gentil ubu nawe yavuye hasi hari umusore akunda. Ega makuru meza umbwiye we masi ndishimye cyane hasigaye no kuzarya kara ukantungira agatoki maze ukanyereka uwo muke wacu. Mama rwose nzamukwereka bidatinze. Ngaho rero mfasha dutegura uyu munsi mukuru wa Gentil. Wewe kwigura rwose byakuvura mu rugo cyane guteka no kugira gute tuzabikorera muri hoteli. Karyiza cyane ra watekereje se nka kado tuzamuha. Yewe banzu nyibwira ibya Gentil yewe ikoye uwo musore Gentil yakunda sameza ati na muntu usobanutse se cyane umuntu uri aho ngaho gucujugunyanza ngo sobanutse ubwo se ushatse kuvuga iki? umuntu ukora umusore mwiza ufite n'akazi keza kandi turuka no mu muryango uzwi. Ubwo rero ushatse kuvuga ko nanjye ntasobanutse aho ni wamunegurira umuzimu mu ndaro. Sobanutse urash asoni urashoboye. Mukuru wanjye ngeze Imana ndakubonye rwose mfasha pe. Ngufashe iki se? Mfasha iki se yive? Wabuze amafaranga yo guhaha se mu ngurize? Oya si amafaranga nabuze ahubwo nabuze icyo ngura nicyo ndeka rwose. Guteze kandi umva reka nkubwire natumiwe mu isabukuru y'umuntu ukomeye cyane none byanyobeye pepepepe niba muhiye Imana byacanze neza neza. Yegera urabyumva nawe biterwa n'uwo ari we ni umuhungu se cyangwa n'umukobwa? Oya ni umukobwa ariko nyine usobanutse cyane umuntu ataha ibyo abonye byose atoraguraje aho ngaho. Sinzi icyo nakumarira rwose biterwa n'ibyo akunda. Nabibwirwa n'iki se koko ko mbona ntacyo atagira. Umva reka nkubwire iyo aza kuba ari umukunzi wawe bamubwiye nibura ngo mugurire indabo. Indabo amenye nyame konde Imana yarayikuvanyemo. Yewe niko wibwira maze kadushaka niyo umukobwa nkunda. Ngo impano ushaka niyo umukobwa nkunda. Ngo umukobwa ukunda cyane. Ibyo bintu biranyuze n'ibiki koko wampishe yiwe. Reka nkubwire sinari kuza kukubwira ubusa Xavier kuko n'uwo mukobwa ntazi ko mukunda ntagize ibanga kandi kubimubwira si ibintu byoroshye. Ese buryo uri ikigwari bigezaho? Ntabwo ari ubugwari. Ugakunda umukobwa ukananirwa kubimubwira yive? Wapi keretse mbabariye urumva akabyatura mu kanwa kakambwira akankunda kuko ngewe sinzabishobora rwose sinabitinyuka n'ukuri kw'Imana ngera imbere ye nkateshaguzwa. Nta byawe rwose ntabwo ukunda uribeshye. Ndamukunda ni ukuri Xavier ku buryo maze igihe rwose nagoheka nibaza uko nzabimwereka ariko byaranyubiye ariko ni ikibazo kitanyoroheye niyo mpamvu rero nifuza kumugurira akado impano ku buryo igenda ikamvugira urukundo rwanjye ikivugira. Wumvise muvandi igihe cyose umukobwa atarabikumvana mu kanwa kawe ko umukunda ntazapfa yizeye ko umukunda. None se bigenze ni koko ko ntabitinyuka? Ese ubundi iyo urebye ubona umukobwa agukunda ntabibwirwa n'iki se rwose simbizi pe gusa tubanye neza
urumva tuvugana neza dukunda kuganira gutandukana n'ikibazo iyo duhuje amaso turaseka ese wagira ngo hari ikintu tuziranyeho twembi ariko ntatobora ngavuge ni bucece rero ujye ubimenya umukobwa w'umutima ntabwira umuhungu ko amukunda ahubwo amukorera ibintu bimugaragariza ko amwitayeho icyo umuhungu nawe akabanza akavugisha ibikorwa nyuma noneho yabona umukobwa abyakira akabona gutobora akavuga nuko umuntu atereta umva reka nkubwire Xavier rwose mukuru wanjye ndagushimira urakoze cyane pe aho nabereye rwose sinigeze ngiye ikizamini kinkomereye nk'iki cyakoze ungiriye inama niyo mpamvu ngushimiye mbona umwana nkitaho nanjye rero ngiye gushyiraho akanjye nk'ubu yantumiye iwabo muri aniveriseri mu isabukuru y'amavuko rwose sigaho nuko biza rwose jya umugurira amaroze na za buke nziza cyane mushyire nibyo indabo z'amaroze si byo se maze ubundi wicecekere nk'uko bigenda biza we yayantera Xavier byaba atankunda ugasanga nikozeho cyangwa akagira ngo ndamwubahutse ntabwo wavutse sha ahubwo si uwo mwana uzamunyereka ryari umwana se cyangwa wasaze ni umuntu ukomeye cyane ngo ukomeye ushatse kuvuga ikive ni umukobwa wo mu bakire urumva babandi b'abaherwe ariko hejuru y'ibyo ni diregitirise wanjye urumva rero ko ukunda diregitirise wawe uyu muyobozi wanjye sha ndakubwiye ngo wirindagira ibyo bisubiza aho ubivanye urumva wasaze cyangwa oya ntabwo nasaze ubona nkubeshya se Xavier najya kugufata nk'umuhungu ushyira mu gaciro nisaho nkujije ni none ugiye gushyaka bashuga mami niko diregitirise wawe umushaka wiki washatse abakobwa bo mu kigero cyawe kuko barabuze ariko kuki mudashaka kunyuma ariko mubwire iki wumva iki ubwo rero uwo mugore niba ari igisinzi ashaka umusore yiyinjira akajya amwishimisha uko ashaka se ko bimeze abasore bubundi abazi koko ni mu kirwambaye ubwo urashaka kumurya ifaranga ntabwo ari icyo rwose Xavier ntabwo ari icyo ntukiri umwana wo muri izo mbyino igihe kirageze ngo utekereze gushinga urugo rwawe ariko reka nkubaze ko mbona unyumvise nabi koko ni ukuri sinkubeshye uwo mukobwa ndamukunda kandi numva nta kindi mutegerejeho uretse kubana nawe tugashinga urugo urumva ibindi rero wivugishwa sinzi ibyo ari byo ariko kuko wabuze umukobwa wundi cyangwa nese uwo nkubwiye se umukobwa igihe cyawe kuri diregitirise utazapfa abaye uwawe kuki wakoze ibyo bintu ariko umva reka nkubwire hivi umva reka nkubwire Xavier ngiye si umukobwa mubi si n'umushugamami nk'uko ubitekereza ntiwongere no kumutuka rwose kuko byambabaza Jantiye ni umwana mwiza warezwe neza ugira imico myiza yego ni umuyobozi wanjye ariko nanone ni inshuti yanjye uramenye rero ntiwongere no kumbwira abandi bakobwa kuko Jantiye niwe umutima wanjye wahisemo ibindi rero ubyihorere niba ari ibyo niba atari bya bindi byateye ubu ngubu usanga abasore bashaka kurya amafaranga y'abakobwa bakomeye ntabwo ari uko bimeze Xavier wumva rwose cyangwa abagore nabo bashaka abasore bo kwishimishaho ugasanga mwirukaho mumurwanira umva rero ngiye na Jantiye reka nkubwire nubwo ntawe uratobora ngo abyerure mbona hagati yacu harimo ikintu cyitwa iki urukundo uneze amatwi gusa ikinteye ubwoba ni kimwe nibaza niba urukundo rwacu ari urukundo rushoboka ubu koko Jantiye nk'umuyobozi wanjye diregitirise wize amashuri muri za Amerika na hehe iyo za Buraya kaminuza yakwemera kubana nanjye yiva umushoferi akabimenye se njye mbona iby'uwo mukobwa ari bwa butesi bw'abana b'abakire bumva ko bagomba kwiha ibyo bashaka byose ashobora no kuba gukunda ariko ibyo kubana nawe byose byandara ariko nanone birashoboka ndi wowe rero nashaka undi mwana nkunda akanyibagiza diregitirise naho ubundi urwo rukundo ntirushoboka ndakurahiye wabonye umushoferi urongora diregitirise we ntayitinya itarungurutse
rega ndabona ari inama ya famiye Fabien ndakumva kutari wambwiye ko papa Simba araha wowe ufite ikibazo se Shariro ndabona mbonye akikangada none se kwamagaye ngo uranshaka cyane nimva ku kazi mitiraha mu rugo ntunambwira ibyo nshakira none nkaba nsanze papa Simba ahari ndikanze n'ukuri none se nagize nte ko mbona mu magurukiye bayahumura Shariro yego urabizi ko twita kuri bashiki bacu cyane iyo habaye akabazo twese turaterana ukoze none se uyu munsi ni njye ntabwo ari wowe gusa nuko aricyo nshaka ko tuganiraho ukaduha amakuru kandi ukatubwiza ukuri ubwo se koko nimwari kumbaza kuri telefone papa se cyangwa wibagiye ko ngomba kujya kwiga humura ndakujyana mu kanya rwose ntidutinda niko Charles karame ko numvise mu masimbi yivugisha ngo Gentil hari umusore basigaye buzura hari ikintu waba ubizi hora kandi ntuduhishe rwose uzi ko nta kibi tuba tubifuriza tuba dushaka kubagira inama no kubategurira ejo hazaza heza yewe icyo kibazo kirandenze kandi numva mwagakwiye kwibariza Gentil ubwe bambe nta n'icyo mwari mukwiye kumubaza Gentil si umwana azi uburyo acunga ubuzima bwe ayobora ikigo gikomeye mukwiye rero kumugirira icyizere mukamwizera igihe azaba afite uwo bakundana akazababwira yego ariko byiza nuko twabimenya tukamufasha kutagwa mu bishuko cyangwa mu bashaka kumurya amafaranga ye gusa hanze abo bareza nk'abo ngabo kandi si ngombwa kudusubiza urakaye Shariro turabavandimwe bawe rwose ntidushaka kugirira Gentil nabi cyane mbabwije ukuri ibya Gentil simbizi ni mukuru wanjye ntajya mbwira ibye buriya wasanga nampinga umuntu nzi baganira ni mama Simbi ubwo niba yarakubwiye ko hari umusore wuzura na Gentil ubwo arahari uzamubaze n'ibindi cyanze kumbwira nawe ambwira ibintu bidasobanutse bibazaga rero wenda ko wowe ufite amakuru ahagije njye ndumva murimo mwitesha umutwe kusa Gentil rwose ashobora kuba nta n'umuntu afite none se ko muzi ko turarana mu cyumba kimwe ko najya numva nijoro hari n'uwo bavugana kuri telefone amasaha ya Gentil ata kuri telefone abavuga iby'akazi none se Shariro ndakumva ko muri anniversaire ya Gentil nabonye azana n'umuhungu mu modoka bayise uravuga Yves se numvise ariko amupresenta ariko nta kindi yamutubwiyeho muransekeje rwose yaba ari we se mama Simbi yacagamo amarengara kuba basigaye bakunda rwose ibyo ntibishoboka Yves oya namwe murakeka mugakabye ntabwo Gentil yakundana na Yves atese umushoferi no ntabwo byashoboka none se uburyo muhungu bari kumwe n'umushoferi uriya n'umushoferi bakorana akenshi nawe umutwara bwari ubwa mbere se umubonye ahangaha papa si kandi hari n'ubwo ajya acyura Gentil cyangwa akaza kumutwara mu rugo ariko ibyo sinjya mbyitaho yewe umva njye najya kureba abashoferi bazanye Gentil buri munsi ariko se Shariro ndakumva ubwo ibyo uvuga urabyizeye ndabyizeye pe uzi neza ko hagati y'uwo mushoferi na Gentil nta kirimo ko Gentil yaba ataraforokiye uwo musore singije cyose se ntimugakabye Fabien Gentil ni umukobwa mwiza wiyubashye ntabwo yajya gutigirira akundana n'umushoferi aho ndabirahiye rwose ubwo si ibyo byavugwa he Gentil dushatse twaba amaso ibyo bintu tukabikurikiranira hafi kuko burya Gentil yakora icyo ashaka n'ikimujemo cyane none se wasobanura ukuntu bari kumwe bonyine mu modoka ya Gentil aho ngaho urumva hatarimo akabazo harimo rwose ikibazo none se murakeka ko buke z'indabyo z'amaroze Gentil yatahanye hari uwo muhungu wazimuhaye twabibwirwa n'iki se nabyo nari kubigeraho none zirya ndabyo zavuye nyamara Gentil hari ikintu adukinze gikomeye cyane dushatse twaba amaso ni ukuri naho ubundi yazadukoza isoni turebye nabi aha niba ari ibyo rero mubikurikirane neza nanjye ngiye kuneka bakamenya ikiri hagati ya Gentil na Yves umva Fabien ndakumva no gufatira mu maguru mashya tukagira icyo dukora bitaragera kure yego rwose ariko ibaze Gentil na shoferi nawe ubwire rwose mbega amahano mu muryango mabi rwose twaba twaravunikiye tumurira za kaminuza ngo yige uko se ntabwo bishoboka ntabwo byavamo rwose ntabwo twabyemera rwose Directrice yaramutse ateye
yewe naba mbabeshye ni ukuri ariko umenya akirwaye yanyohereje ubutumwa gusa ambwira ngo sinjye kumufata nanone ntaza ku kazi. Ibyo gusa ibyo rwose nta kindi yakubwiye? mwese mwamutelefoni mukumva ukomeze kuko ari ngiye mugomba ubundi kubaza mwe ntimuzi nimero ze. Nibyo rata mu kanya turamuhamagara tumubaze. Ahubwo narinje kubisabira ikintu. Iki se kandi niba muri bubona akanya nyuma y'akazi nimwaza tukajya kureba uko Gentil bambe directrice ameze, murumva bidakwiye kuko tumusuye? Icyo ni igitekerezo cyiza rwose, ahubwo twari dukwiye no kubigeza ku bandi bakozi abashaka tukajyana rwose. Gize neza rwose buryo ureba kure. Ibyo koko areba kure, even tukamukineho shasu wa hafi aha ngaha azi icyo ashaka. Ure ko numva uvugira ku mutsi w'iryinyo no mu migari Delphi. Nuko wibwira ko turi ibicucu tutabona umukino urimo se? Umukino yiva arimo n'uwuhe Delphi? Ko ahubwo twunga igitekerezo cyiza. Cyo kutwitwaza ngo tujye gusura directrice naho yigiriye muri gahunda ze. Ariko gahunda zihe? Ariko Pelagie nawe ntiwigiza nkanaye. Ubwo koko yiva azajya kujijisha nawe wemere. Umva Delphi, rwose ntawo guhatiye kujya gusura umuyobozi wacu. Niba utabishaka urore ariko ntuntondagire. Sinshaka guterana amagambo nawe. Unyumve kandi. Mama se shenge uragira ngo sinagira ngo ntacyo mvuze dawe. Icyakoze ntugire ngo turi impumyi di. Umva mbese kandi. Ayo urimo turayabona kandi uvomera mu rutete yife. Gentil ntuzamushobora rwose. Aha, ese murimo murapfa iki mwabantu? Ive we na Delphine muravuga ibiki? Wamubajije se akagusobanura ko numva ari ufite ibyo avuga. Ubwo rero wirirwa ukururuka kuri directrice wisekesha uhinga ukubaka gongo uhakirizwa uca hirya ugaruka hino ushaka kumushuka no kumutereta. Wibwira ko ari injiji? Ariko ubona udakabya koko ntabwo ukabya kwisumbukuruza. Ubona koko directrice yakunda shoferi nkawe? Kuko byose kandi ni ibiki? Siko wagira ngo simba hano. Ujye wikorera akazi kawe rata. Nzi ko utabona umwanya wo kujya mu matiku yuriya mukobwa. Ngo amatiku? Amaso yanjye Imana yayampereye kubona di. Wibwiye ko hari ikinshika se? Fambese. Icyakoze mwana wa mama nkubwire. Urimo uravomera mu rutete. Niba ari ifaranga rya Gentil ushaka kurya ntaryo uzabona. Reka nisubirire mu biro. Ubwo nahari mugora tugiye gusura nyoko buje. Okay, ngaho genda ntacyo. Ewe. Ariko Delphine yagira itekuye. Mbega umugore wumvise amagambo yose avuze. Ikibabaje nuko sohoka haciye agenda bivuga. Urabizi ko nta fera agira mu kanwa. Yewe nakumiro rwose. Buriya Gentil niyumva ayo magambo yose azatekereza iki koko Pelagie? Ariko se ibyavuze aha kicara umbwire ko umusaza sarakago ku ijambo ibyo Delphine avuze aho ntibyaba bigana kariho gakize aho waba ushaka gushukuriya mwana w'umukobwa. Ntabwo ari byo pe sinabitinyuka gusa uriya mwana ngenda mwikundira. Gentil rwose ni umuyobozi mwiza umukobwa mwiza uriya se hari utatamukunda koko? Nibyo koko ntawe utamukunda ariko nashakaga kukubaza niba hari n'ikindi kiri inyuma dore umusore. Iki se kandi ahubwo ko ufite gahunda yo kumurya ifaranga ko mbona ari akatera. Reka data we. Yanumva ngo hari abashoferi binjira ba nyirabuja. Cyo ntega amatwi birakara dore n'abanyagusenge. Ndakwihanangirije uramenye. Wihangayika rwose Pelagie ariko koko ntunzi. Ujye witwara neza ahasigaye uzashaka umugore ushinga urugo nawe kwirwayeruka inyuma ku mafaranga yawe. Umva Pelagie ntega amatwi nkubwire rwose kandi ndakubwiza ukuri hasigaye nawe ngira inama. Ngaho mbwira nyine. Nakubeshye nta gahunda rwose mfite yo gukura ibyinyo directrice. Dore ko ariko babyita ariko ubyemere ntunabishidikanyeho ntunabibonemo uburyajya cyangwa ikindi. Gentil ndamukunda pe ku buryo byambujije amahoro n'umutekano singisinzira. Ndamukunda pe ndamukunda rwose kandi sinzi niba urwo rukundo rushoboka. Ayiwe turagira dute noneho ukunda directrice wawe ugacwa we mbega kaga. Nawe koko ugiye kunca intege ugiye kumbwira ngo ndi umusazi ugiye kumbwira ko bidashoboka. Ubu koko nzabigira ne koko harya ngo ntazi niba umukunda? Ntabyo namubwiye sinanabona rwose aho mbituruka sinzi niba naba nkunda
ariko iyo murebye mbona afite ukuntu amfata n'ukuntu andeba bidasanzwe ku buryo mbona urukundo mu maso ye ariko nkibwira ko wasanga ari ibyo ntekereza cyangwa nibwira. Icyo kibazo ko kitoroshye se mwana wa mama uzabigira none ugiye kumbwira ngo mwibagirwe? Oya niyo nabikubwira ntiwabishobora. None nkora iki rero? Ndabibona mu maso yawe ko ukunda uriya mwana cyane. Ndabibona rwose ko bitanakoroheye. Ni ihurizo. Ariko umenye ko ari urugamba rukomeye ariko ugomba kururwanya. Gute se kandi? Niba gusa namenyaga icyo Gentil yabitse ku mutima, niba gusa namenyaga niba nawe nkunda, icyo gihe byaba binyoroheye. Ariko ubu ndaremerewe pe, koko nzabwira nte Gentil ko mukunda, ko nzi ko ujya ugenda iwe wambabariye ukamfasha. Mbara rwose ndagusabye wamfashije. Peraje biroroshye karame, nkeneye kumenya ukuri ndwanaho rwose. Keresoni hangane rwose utavahogora. Kari koko ibyo uvuze ni ukuri ngo Yves asigaye ifitiye undi mukobwa? Rwose Soni ibagirwa rwose Yves, njye uko mubona yageze mu rundi rwego, yaranandahiye rwose ko atigeze agukunda. Ariko kuki koko Yves atankunda n'ukuntu namukunze nkabimwereka igihe cyose maze mutegereje ngira ngo nawe agire icyo yibwira? Soni Yves yarahindutse cyane pe, icyo batekereza ni ukurya amafaranga uwo mukobwa kuko ari umwana wo mu bakire. Nibyo ni umwana wo mu bakire rero. Ibyo gusa ni na directrice maze ikigo Yves akoreramo. ngo directrice? Shane ko bimeze pe, urumva rero ko ntawe wahera upfumura kutahangana n'umukobwa wifitiye imodoka ye, wifitiye amadiporome ye, wifitiye ifaranga rye, mbese umukobwa nyine ukomeye. Ariko Yves ko yari umwana mwiza yahindutse ate koko? Hanze aho urahazi wowe. Ubu koko urukundo rwacu Yves arugurishije amafaranga. Nibyo mwibagirwa pe, amafaranga y'umukobwa yaramusajije pe, niwe ahoza mu kanwa. Yaranambwiye ngo rwose ngo nkubwire ko agukunda, agufata nka mushiki we, ariko nta yindi gahunda afitanye nawe. Njye rwose sinumva ukuntu amafaranga yararura umuntu akirengagiza urukundo ruzima rw'umukobwa umukunda. Igisekeje rero Soni ni uko uwo mukobwa ashobora no kuba adakunda Yves pe, ariko Yves nta kirwambaye. Mana yanjye we, sinashoboraga gutekereza ko Yves yaba umukuzi w'ibyinyo pe. Koko Kari ndakumva Soni, wamfashije rwose tugasubiza Yves ku murongo ko Yves mukunda cyane. Twamugira inama kare ko uwo mukobwa. Nahasha ko ntako ntagezera, ariko ntiyumva pe, arabeshya ngo ni urukundo ariko sirwo. N'inyota y'ifaranga yamuhumije, uretse ko nta natinya no kuvuga ko rwose uwo mukobwa ari mwiza cyane pe, nta muhongo utamukunda. Aha kugeza aho na shoferi yamutondagira se. Rwose ntibirangiriye aho, ngomba kurwanira urukundo rwanjye. Nzaruhuka ruko mbonye Yves wanjye, ntabwo bishobora kurangirira. Mbonye rwose Gentil yorohewe, Imana ishimwe. Twari twageze ubwoba ngo haba harimo malaria, ariko nta kintu kirimo. Bishobora kuba ari umunaniro. Bamutegetse kuruhuka akaryama, buri hazaza gukora nyuma ya weekend. Ibyo rwose arakora cyane rega, cyangwa yaba anatekereza cyane mama si. Erega ni inkumi tukabyirengagiza. Ubonye se atabonye Yves akamererwa neza, arishimye rwose ku buryo yibagiwe umubabaro yari afite. Tugize neza kubasiga bonyine baganira, ntekereza ko bari bafite byinshi byo kuvuganaho. Reka twinywere icyayi cyacu kidahora. Njya mbona Yves na Gentil bumvikana neza cyane. Kuba neza Peraje, ibyo mvuze siko bimeze? Wahora n'iki? Buriya Yves aba yihangana agaseka ariko umutima ushenguka. Ushatse kuvuga iki Peraje? Yves mu gitondo yanganirije, nsanga afite ikibazo gikomeye cyane ku buryo nibajije icyo namumarira kikanyobera. Ariko ubwo tubonye akanya ko kuganira, reka nkugishe inama. Ngo afite ikibazo cy'ihese disi? Buriya Yves akunda cyane Gentil, yego, ariko byamuteye ubwoba ntiyatinyuka kubimubwira.
kugera naho yibaza niba afite uburenganzira bwo gukunda directrice we kandi wari shoferi. yakubwiye ko amaze igihe kingana iki se amukunda? Kuva yamubona ngo yahise amukunda. Abo yagerageje kugisha inama bose rero harimo na mukuru we, bose bamwise umusazi. Bamwe ngo ni amafaranga amukurikiyeho, abandi ngo ni ukwisumbukuruza, ngo ntashobora kuzapfa abonye umukobwa nka Gentille. Kugera naho ku kazi batangiye gukeka Yves. Yo, ibyo bintu bitekerezaho iki mama si ko Gentille ari nk'umwana murera kuzi bye, ubona ko Yves yarasaze. Tumugire inama se yibagirwe Gentille cyangwa se azemera ahumiriza mu bwiza ukuri. Ubona bikwiye se ko umukobwa wanyu yarongorwa na shoferi? Umubwiza ukuri rwose nk'umuvandimwe. Yves rwose ndamuzi ni umuhungu witonda. Niba yarambwiye ko akunda Gentille ntabwo yambeshyaga. Kandi ibyo amukeka ngo akurikiye ifaranga rye si byo rwose. Gusa igiteye ubwoba Yves ni uko yaba akunda Gentille watamukunda. Ni uko yaba akunda Gentille urukundo rudashoboka. Nawe yumva ko ntaho byabaye ko shoferi akunda directrice. Pelagie, amagambo mbwiye yaranshimishije kuko icyo numva nshyize imbere umunezero wa Gentille. Nkaba numva igihe cyose Gentille na Yves baba bakundana nta kibazo nabibonaho, ahubwo nabashyigikira. Yves yaba umushoferi yaba umushomeri ntacyo bivuze bakundana. Nanjye nuko mbyumva. Kuba ari umushoferi se bitwaye twagize nyine. Yego umukobwa amurusha amashuri menshi n'umushahara mwinshi, ariko si ikibazo mu rukundo. Baramutse babanye bashyira hamwe bakuzuzanya maze bagatera imbere. Ubundi se ni hehe byanditse ko umuhungu ari ugomba kuba afite umushahara n'akazi keza kurusha umugore? None se mama si nagira ihe nama Yves azabwire Gentille ko mukunda? Ubu se koko arahatarabimubwira? N'ubu twabahaye umwanya wonyine ngo baganire. Ntabyo yamubwiye. Inshuro zingahe se baba bari bonyine mu modoka bakanakorana ingendo ndende Yves amutwaye bagiye gukurikirana imishinga mu ntara ko ataratinyuka kubimubwira. Byaramunaniye kuko Yves ntarabohoka ngo yumve ko afite uburenganzira bwo gukunda directrice. Mbega abana ngo harababaza imitima yabo. Pelagie, njye maze igihe rwose nzi neza ko Gentille akunda Yves. Ibyo uvuze nibyo mama si kuri pe. Gentille yarabinyibwiriye. Gusa nk'umukobwa w'umutima ntiyari kubasha gufata iya mbere ngo abwire Yves ko amukunda. Yves yari kwikanga kuko nubwo ari umuyobozi we amukuriye mu kazi, ariko ni umukobwa wakunze. Mbega amagambo mbwiye ko ntari meza. Na Gentille akunda Yves? Aramukunda n'ukuri. Ndishimye cyane. Ubyumve ko nishimye. Kandi ku giti cyanjye ngiye mbona bafite uburenganzira bwo gukundana bakabana. Umwe ari directrice undi akaba shoferi we ntacyo bivuze. Ahubwo igihe kirageze ngo bashyire urukundo rwabo ku mugaragaro. Nubwo nzi neza ko bitazaborohera. Nanjye binteye ubwoba. Iyo mbona ku kazi ukuntu batangiye guserereza Yves ngo arashaka kwikurura kuri directrice no kurya ifaranga rye. Abandi bakavuga ngo se waba urongoye ni directrice wawe umurongoye. Niba mukunda azabasha kubyihanganira, kandi nibamara kubana amagambo azahosha. Njye kineye ubwoba ahubwo nkukizi. Niki? Ni basaza ba Gentille. Ni abantu bo hejuru cyane, sinzi uko bazabifata. Kunteye ubwoba nanjye. Uko bimeze kose ntibazabishyigikira. Batangiye no gukeka ko bakundana, ku buryo papa Simba asigaye anyinja nanjye ntacyo mubwira. Ariko nkurikije uko mwumva ntazashyigikira ko Gentille abana na shoferi. Ariko mana yanjye ibyo bintu koko bizashira ryari? Simbizi. Ibyo kumva ko bakire bagomba kubana n'abakire, byo kumva ko umukobwa wize ufite akazi gakomeye nawe byanze bikunze agomba kubana n'umuntu ukomeye. Bizarangira mu masi. Ibyo bigomba gucika. N'ukuri pe. Gentille na Yves bagomba kubaho mu rukundo rwabo kandi bakabera abandi urugero. Pelagie, ahubwo birakwiye ko Yves ava ahangaha abwiye Gentille ko amukunda, anamenye kandi ko na Gentille amukunda. Sibyo? Nibyo. Reka mwohereze message muri telefoni ye mubwira agiye icyo yibwira cyane rwose. Bafite uburenganzira bwo gukundana no kunezerwa no kwereka abashidikanyaho imbaraga z'urukundo. Ariko Yves umeze neza ko mbona uhindutse ukuntu utari nk'uko waje umeze. Oya humura Gentille, meze neza rwose. None naba mpinduwe n'iki se?
ko ntigeze nsohoka muri iki cyumba, ko ntigeze mpaguruka yewe no kuri iyi ntebe, ko nta n'ijambo ribi wambwiye. Mishiki. Oya ntacyo. Yego ndarwaye ariko sindi impumyi. None ni iki cyeka ko nawe nguhishe? Message ubonye muri telefone irimo iki kumaze kwisoma ugahita uhinduka yive. Nta kintu kibi kirimo, humura Gentil. Inda nawe ntushaka urebe. Biraje warunyohereje ubutumwa ko yitahiye ko mama Simba muherekeje. Yonyine. Humura nta kindi da. Nta kindi rwose. Ahubwo nanjye mu kanya ngiye gutaha ndagusuye bihagije. Ndabona kandi utangiye koroherwa. Kukuganiriza byamfashije cyane Yves. Imana ishimwe. Ku buryo numva natoye akabaraga. Nakubeshye. Ubushatse nabyuka ngafata imodoka nkagucyura. Ndumva norohewe humura. Oya Gentil, nta kibazo rwose ndijyana. Ryama uruhuke ubanza ukire neza, sibyo? Nukuri nishimye ko waje kunsura Yves. Nanjye ndishimye ko wishimye nawe. Kandi niriwe ngutegereje. Nibyo. Kavugana ariko Yves aransurara. Nashatse no kukoherereza ubutumwa ngo nkubaze, ariko Yves wowe ntusura abantu barwaye. Nagutekerezaga cyane ariko nibaza ukuntu umeze, uko umerewe, mu by'ukuri niriwe mpangayitse pe. Ariko iyo Pelagie yatamerekeza sinkubeshya, sinzi ko nari kubasha kwizana. Kubera iki? Reka mpaye chef tene wanjye ngomba kukubaha. Singomba kwisuka iwawe uko mbitekereje. Ukavuga utyo Yves. None se ndabeshya? Ntabwo ibyo binshimisha rwose. Kandi nakubwiye kuri shoferi wanjye mu kazi gusa. Igihe tutari mu kazi uri Gentil. Uri Yves. Byonyine. Ko mbona ubabaye se? Gentil. Karame. Reka ntahe burishe. Uretse sha Yves, tube tuganiraho gato. Nanjye nibyo nifuje, ariko birakwiye ko ngenda. Sinumva ikintu kikubabaje Yves. Reka ntahe. Kandi umisha ikintu. Oya ntacyo. Kandi umenye ko bimbabaje. Sha wambwiye. Niki koko kikuremereye umutima? Gentil. Karame. Ereka buryo kuri kose si byiza kukuvuga. Nishambwiye. Nshobora kukubwira ukuri kuri ku mutima wanjye, ugasanga ugufashe nabi. Oya sha. Nta kintu wambwira ngo ngifate nabi Yves. Urashaka ko ndahera basi? Oya sinakurahiza Gentil. Basi reka ndahera n'ukuri kw'Imana ntacyo wambwira ngo kimbabaze. Nzi ko uri umunyakuri. Kandi gusa mfite ikibazo. Guteza amatwi Yves. Gentil. Karame. Ubu ko ndeba uko narasaze pe. Ubona ngenda ukagira ngo ndi muzima, ariko ibyanjye byararangiye. Ngo warasaze? Narasaze neza. Nana wisetsa Yves. Nabonye umusazi umenya ko yasaze. Gentil. Karame. Reka mbigusubiriremo. Narasaze. Ariko Gentil. Karame. Ubona koko njyewe Yves ngutinyuka nkagukunda atari ibisazi. Gentil. Uko ndeba nkaho utemera ibyo nkubwiye. Gentil. Nawe ugiye kuvuga ko nasaze? Ugiye kumbwira ko nta shoferi wagakwiye gukunda directrice we? Ugiye kumbwira nk'ibyo bavandimwe n'inshuti bambwira? Ko ari urukundo rudashoboka? Ko ari ukwisumbuka rudashobora kuzaba uwanjye? Gentil, ndagukunda. Ndabizi ko bidakwiye, ariko ni uko bimeze. Icyo nifuza ni uko wambera umufasha. Ariko umenya narasaze koko. Umenya ahubwo ngukomerekeje. Mbabarira Gentil. Mbabarira ko nkubabaje. Wirirwe bambura muke. Oya sha wigenda Yves. Wigenda ndakwinginze. Yves. Bite Gentil? Habaye iki? Habaye iki? Babisi. Urafunguye ngira ngo ni Yves. Ngo nde? Yves wose wa mushoferi wawe. Kuri rasa kugiza ati. Yaba mugize ate se ko yari yicaye ahangaha avuye ku kazi akaza kureba ko Gentil yamize. Gentil ubaye iki? Niki kigushavuje? Babisi. Akira telefone yanjye mbabarira umumagarire Yves agaruke. Ariko njye ndashaka kumenya ibibaye ahangaha. Ibibaye hano ni ibiki? Oya nako mwigireyo. Reka ngende mukurikire n'imodoka ndasanga ataragera kure.
ngomba kumuha igisubizo iri joro byanze bikunze. Oya Janti we rwose wibuke ko kirwaye ryama uruhuka. Ibyo ugomba kuvugana na Yves uzabimubwira ejo rwose ryama. Ndakora ntibishoboka babasi. Oya ryama. Agenda ajyanye no kwiyahura. Kumana. Nukuri ibyishimo birandenze. Nanirwa kumusubiza. Kuvuga birananiye neza. Kandi wabifashe nabi. Ariko si itangaza ra. Nibiki wagomba kumusubiza Gentil? Babasi. Maze igihe nkunda Yves. Ngoki? Byarananiye kubimubwira. Ngo kirute? Ariko ibyo nakeka kuko ni impamo. Ngukunda uriya mushoferi. Sinkunda umushoferi nkunda Yves. Ni umushoferi ku kazi ariko mu buzima bwanjye ni Yves kandi ndamukunda. Gentil igihe cyose umaze umukunda warihanganye utegereje ko nawe hari icyo akubwira. None muri aka kanya gashize Yves nambwiye ko nkunda kandi amaze igihe nkunda yaratinya kubimbwira kandi yifuza ko namubera umugore. Nahoraga nibaza niba Yves ashobora kunkunda nkuko namukundaga. None Imana irasubije. Murekera aho ngaho ayo mateshwa. Nkenye ko agiye ntacyo uramusubiza. None Gentil rero ntege amatwi. Ufunge umunwa wawe. Uretse n'uriya mushoferi nta wundi muntu n'umwe nshaka ko azumva ko wakunze shoferi. Uranyumva? Na murumuna wawe Charlotte ndakwiyamye. Ibyo bintu nta mahano ufungira aho ngaho. Nta soni. Papa si. Niki? Aho ni waba wibeshye ko ari umukobwa we Simbi wiga kugenda urimo kubwira. Ngendi Gentil mfite imyaka 28. Iramaze. Mfite uburenganzira bwo gukunda uwo nshaka. Nk'uko urugo rwanjye nk'uko wubatse urwawe na mama Simbi mukundana. Ntawe wivanze mu buzima bwanyu. Nanjye ubimenye ntuzivange mu buzima bwanyu. Mbese kesha amashyi dore ko menye ntazi ibyo uriya mushoferi yagushyiriye muri jipe. Icyo nkubwiye urumva kuteze kuzabana nawe bibaho. Tuzemera kuzakoza isoni umuryango wacu. Cyangwa cyangwa ntabwo ujya wibuka kuri directrice w'ikigo gikomeye. Ntacyo bimbwiye. Kandi ugomba kumenya ko uvuka n'umuryango ukomeye. Papa si ibyo ndabona urimo kurengera rwose. Rengera si. Ni impamvu zo gutanga ntizifatika. Mbese niba Gentil na Yves bakundana wabikoraho iki? Ntabwo mbikoraho iki. Uko bimeze kose Gentil si umwana. Urabyumva? Si n'ubwa mbere wabonye umuhungu yagize igihe cyo gushishoza no guhitamo umutima ushaka. Ubivuga sinzi byari bi rwose. Urayerwa gabenga abahungu bagaragara abadogiteri n'abaki ngo arindiriye shoferi. Sineza kuzabikwemerera. Uribeshye cyane papa si. Niyo wateka ibuye rigashya ntuzambuza gukunda Yves no kubana nawe kuko niwe nahisemo. Uramubura iki wowe? Ntukavugishe umusaza wawe ukuruta. Sinawe urakabije. Uramaze. Ukabona ngo directrice wabwira ko ufite uburenganzira bwo gushaka no gukunda bushatse. Ugomba kubahisha ikigo uyobora n'umuryango uvuka. Ariko rero Papa Simbi rwose ubwo nta soni ufite zo kwita Gentil uriko koko. Urabona bikwiye. Niko ujye ko wankunze mbese. Ujye ko wankunze. Ari byo nivanzemo. Ceceka cyangwa nawe uyihanga Genda kuvira rwose. Ariko umenye ko utazambuza kubana n'uwo nkunda. Ntabwo uzambuza kubana n'umutima wanjye wahisemo witwaje ko ari shoferi. Rwose uramenye Gentil. Oya sigaho ntuve mu rugo rwose. Noneho ibi bintu byazavugwa hehe koko? Aramutse avuye mu rugo. Sinshobora kubyemera. Oya papa si. Oya. Papa si ndakumva. Twizere ko aranga uriya musore atuyobeye atatubeshye. Oya naha nkunze ko ari no ku muhanda hataruhije kuhagera. Kandi niba atanariwe ntacyo bihindura. Turavuga ko twabivi dusezere tugende. Nibyo rwose. Uko bimeze kose twafashe icyemezo cya kigabo cyane. Ngaho nawe koko papa si. Reba ahantu hivatuye. Ubwo kaha niho twari gushyingira umukobwa wacu Gentil. Cyangwa ahandi hasa nkaha. Koko ko umuntu agira abana inama bakagira ngo nukubanga. Uretse ko wakosheje gukubita Gentil. Ntibyari bikwiriye rwose. Ni umukobwa w'inkumi. Nanjye byarayibekitse rwose nabyicujije. Kubona namukubise kandi arwaye. Cyane cyane ko umukobwa w'inkumi nka Gentil adakosozwa inkumi. Buriya wamugiza ahubwo umwanzi wawe.
n'inama ziri rwose wamugira ntiyazumva ni ukuri pesi njyewe sinzi ko azambabarira kimwe n'umugore wanjye umumama Simbi yandakariye ku buryo yaranteye umugongo ariko uravuga Fabien iyo wabonye ibintu Gentil yigiraga arira washaka kugenda mu gukurikira uwo muhungu ambwira ngo njye menya Simbo kiga kugenda yavuze amagambo yantesheje umutwe nanirwa kwihangana ni amahirwe yo kubana n'ubu ngubu atari yavugana n'uwo mushoferi we ngo amubwire ko amukunda ubu tugiye kumutanga ku buryo nta naho bazahurira rwose ndatekereza ko Gentil atigeze avugana nawe uyu munsi kuko yiriwe amerewe nabi cyane uwo mushoferi turamuha isomo mva ni nk'iryaruga uburyo yibagirwa Gentil n'inzira igana iwabo cyane rwose ajya ashakaho mu rwego rwe nibyo umukobwa wacu amwibagirwa rwose ese ubundi twakwinjira ko mbona umaze kwirara oya nibyo oya nibyo reka tugende eko harembowe papa si witonde iryo batiri itagute madamu pega ahantu habi aho nawe mbwira ukuntu Gentil yari kuke yinjira ahantu nk'ahangaha koko diregitirise muzima kandi si uko se abona ko twamuririye amashuri hanze hose mu bihugu byose akabizenguruka kugira ngo dukoze isoni reka dufite inshingano zacu nk'abavandimwe zo kurinda umwana wacu ubutindi rwose ndumva aje karibu mwicare ntabwo twicara ntabwo mwicara hariyo twari tuje kuvugana nawe cyihutirwa watumenye se wowe nakumenye ariko uwo nguwo undi muri kumwe wese namumenye ahubwo se ni amahoro Gentil hari ikibazo yaba yagize we nta kibazo Gentil afite kandi iyo yakigira siwe twaza gutabaza munkeneye nk'umushoferi cyangwa imodoka y'akazi ntiwibwire ko ibyo ari byo wacu tubuze nta mushoferi dukeneye twese dufite perimi urumva yewe na Gentil arayifite kandi ndumva ubizi neza none se muje kugira gute tuje kukubaza ikiri hagati yawe na Gentil ngaho sinumva ibyo mushaka kuvuga Gentil ni diregitirise w'ikigo nkoramo ni umuyobozi wanjye rwose ibyo wumva bitaguhagije se ku buryo wakirirwa uduteshereza umwana umutwe umubuza amahoro ntabwo ariko mubuza amahoro munyumve kandi Gentil ndamwubaha nk'umuyobozi wanjye none se wajya umenya urwego rwawe ukamenya kuri shoferi ukirinda kwisumbukuruza se ariko nibyo bibagenza se mumbabarire rwose ariko nduva murimo muti igihe cyanyu kuko nta kintu kiri hagati yanjye nande na Gentil ubwo wakana ko umukunda sinabihakana none se kuko Gentil ndamukunda kandi nawe arabizi ariko urabizi ko batagukunda niwe ubatumye ngo mumbwire gutyo mukeneye mumbwire muti niyo atankunda nge nzakomeza mukunda noneho twe turamubwira ngo stop umva kisha make turakubwira ngo stop hagarikira aho ngaho vagarika wacu kandi umwibagirwe pe widuteshereza umwana umutwe ujye wibuka kuri shoferi akaba diregitirise ntaho muhuriye rero ni kwinde kwisumbukuruza muribeshya cyane rwose Gentil duhujwe n'urukundo nubwo bwose yanyanga mpora ko ndi umushoferi akaba diregitirise ariko nzi neza ko Gentil yankunda uretse ko yabuze uko abigenza ibyo mubimenye rero ntabwo tuja kuko nta kandi kazi tugira noze muje gukora iki ntituje ahangaha tuje gukina tuje kuvugira ngo wibagirwe Gentil kandi ntuzongere no kumureba ariko muzi neza ko bidashoboka sinshobora kwibagirwa Gentil mwibagirwa ariko muzi n'ikindi ntacyo mupfana sohokera aha niba ari ibyo bibagenza mwataye igihe cyanyu Gentil ndamukunda kandi nzaruhuka mbane nawe uribeshye urumva mushiki wanyu muveho waserwa y'umushoferi shenzi umva ibyo tuvuga ntabwo byumva shaka ubu tuje kuguha isomo urumva tuje kuguha isomo ku buryo umenya ko umukobwa wacu atari uwo mu rwego rwawe wamuginga umva icyo ushaka abashoferi kazi bagenzi babo Gentil umwibagirwe ariko si koko ubu mujya kubitamo umuri iki koko icyafite cyo kuba nkunda Gentil ni ikihe nimusobanurire mbere turava ahangaha tuguhaye isomo ku buryo uzajya ureba Gentil ugacurika umutwe ubu mwazanywe no kumubita ahangaha koko iwanjye tuba gukosora nyine turi hano umushyitsi ubashaka funga umuryango wegere hino tuvugane Pelagie uwo mushyitsi turavugana nyuma
niko Pelagie karame nanone nturamenya impamvu Yves ataza ku kazi naba nkubeshye ni ukuri none se ko na telefone idacamo uzi kuko umuntu azamenya tuko byamugendekeye ko ntanazi niwe ngo tujye kureba ko ari amahoro nanjye simpazi yari amaze iminsi mike we n'undi muhungu babana bimutse ubu se kuko ngirente Yves yaba yiyahuye nabigira nte koko Pelagie karame ndumva nenda guta umutwe pe munteye ubwoba Directrice kuki utekereza ko Yves yaba yariyahuye hari ikintu kibi cyamubayeho umva Pelagie karame ndabikubwira nk'umumama ukuze kandi nyirasenge wa mama Simbi mbwira rwose Gentil erega nubwo uri Directrice ariko waba n'umwana wanjye nakugira inama rwose Yves ubwo duherukana igihe mwazanaga konsura ndwaye yambwiye ko nkunda mu buryo buntunguye cyane pe nuko ibyishimo birandenga mbura umwuka kuvuga ngo musubize birananira nuko bimeze niko bimeze njye kuva nabona Yves nahise mukunda nitaye ko ari umushoferi nk'aba Directrice gusa nakomeje kwibaza niba nta wundi mukobwa yaba akunda ariko nkihangana ariko ndindira ko mbwira ko nkunda ndaheba ariko umunsi yabimbwiyeho yongeyeho amagambo menshi cyane ngo yarasaze gukunda Directrice ngo yarisumbukuruje n'ibindi byinshi ndabyumva desi Directrice nari mbizi ko Yves agukunda ariko ntigeze abasha kwiyakira no kwakira urwo rukundo kuri we yumvaga ari amakosa akomeye cyane gukunda Directrice ni nayo mpamvu yihanganye ntakubwire ari nako nanjye mukunze mu ibanga ndindiriye ikindi kandi cyakomeretsaga Yves ni amagambo bagenzi be bamubwiraga nta n'umwe yishimiraga ko agukunda bose bamufataga nk'aho ashaka kukurira ifaranga abandi bakamubwira ko yasaze yataye ubwenge ko ari urukundo rudashoboka nanone ndumva impamvu Yves yambwiye arya amagambo yose nigeze mu mwanya wo kumubwira nanjye ko mukunda yahise yikubita aragenda nk'aho akoze ishyano none nanubu ntaragaruka ku kazi Pelagie ndakumva yarabaye amahoro koko twamfashije rwose tukamushakisha ntabwo byoroshye rwose kuko tutazi aho ataha ariko reka dushakishe ni ukuri pe ningira icyo menya ndakubwira gusa wihangane humura nta kibi cyabaye nubwo Yves ashobora kuba yaratashye azi ko wamwanze azi ko akoze ishyano ryo kukubwira ko agukunda akaba ariyo mpamvu yatinye kukugaruka mu maso niba nari mubonye gusa ngo mubwire nanjye ko mukunda kandi ko ibyo papa Simba avuga ntabyitayeho Pelagie njyewe umushyitsi wundi nshaka twabafashe iki nitwa Sonia ntabwo umunsi nanjye ntabwo nari mbaza ariko nifuje kubamenya ko iki wifuje kumenya hari aho bihuriye n'akazi ntaho bihuriye n'akazi kuko njyewe nje ku kibazo cya fiancé wanjye Yves ubwo nde ni Kodi ko mbona uri umukobwa mwiza ko mbona ntacyo ubaye ko wakwiha umuhungu wese wifuza muri uyu mujyi fiancé wanjye Yves umushaka iki koko wamundekeye waretse tukikundanira tukabana ko byose ari wowe ubitera ngo ntabwo numvise neza ibyo uvuga ngo Yves ni fiancé wawe utaraza ngo ubyice se umutekera amaso yawe ngo umurarure njye na Yves twari tubanye neza mbona rwose amaherezo yacu ko ari ukubana ariko kuva yakwinjira mu kibuga Yves nta mutima kimfitiye amafaranga yawe yaramuhumye niyo atekereza yonyine kuki se wumva ko nkundira amafaranga atankunda ukundi uribeshya cyane rwose umugore nkawe se hari ikindi bamukunda uretse ifaranga rye ivatiriye nziza izo mpano za buri munsi inzoga zikomeye ubwo ubona hari ikindi bireba gukurikiranye madamaze sinshaka guterana amagambo nawe nta n'ibisobanuro ngomba kuguha ku bucuti bwanjye na Yves urumva sohokera mu biro none ahangaha kandi sohoka vuba none ahangaha udatuma mpamagara abasekirite asoni ariko ubwo kuko wambabariye ko ntacyo ubuze rwose ko atari umugabo wabuze ukamparira Yves wawe nanjye mbabarira
nanjye mbabarira kutazapfa umukunze nk'uko njye mukunda mbizi ko atazabonera amahoro ahangaha iwanyu mu bakire nawe reba ukuntu basaza bawe bamugize ubu se ko bamukubise wigeze byiburuza no kumusura kandi njyewe umurwaje kuki koko uragira ngo basaza bawe bazanyicire Yves wanjye wambare rwose ukandekera Yves katari wo mu rwego rwanyu ariko noneho wanasaze aho mureshya aho mu rwego rwawe Yves uvuga ninde wamukubise ubwo se uriraza i Nyanza mu biki yewe amaze gukubwira ko agukunda ntiwohereje basaza bawe bakamudiha yewe Gentille ngo ziba dodo umunwa ntazongere kwisumbukuruza ibyo uvuga nibyo madamaze ngo basaza banjye bakubise Yves urakomeje cyangwa hanyuma se ubwo urumva mbeshya oya nze tujya nujya kunyereka ahari mbyirebere n'amaso yanjye anyibwirire n'umuntu ko basaza banjye bamukubise sinshobora na gato kukwereka aho Yves ari gusa umbabariye wamwibagirwa naho ubundi ubutabasaza bawe bazamwica ntabwo bizangarukira ngaho uko nababonye ngo basaza banjye bakubise Yves bivuga ko rwaye inkoni ariyo mpamvu ataza ku kazi ubuse babitinyuka koko oya ariko se ko nanjye papa Simbi yankubise mu buzima bwe atari yarigeze abirota none Yves yibwira ko ari njye wamukubitishije kuko yambwiye ko nkunda oya mundeke Pelagie nta muntu ushaka kongera kuvugisha nanjye se ntumvugisha Gentille ese wabaye ikikombo ntuhangayitse ndetse wanarakaye ni akazi kenshi pasite Yesu ashimwe himbazwe mwana wa ni amahoro ko muje ku kazi ni amahoro hari ikintu gikomeye nashakaga kuvuganaho nawe ngaho mwicare niko Gentille karame hari amakuru numvise numva arantunguye cyane amakuru ki numva ko ari ngombwa ko nza kuyavuganaho nawe kandi hakiri kare ibintu bitaragera kure maze tugafata n'igihe cyo kubisengera ngo umwami rwose abyezesha amaraso ye akurinda ibyo bitero byose bya Satani umwanzi w'iyisi n'abantu kuki n'ibiki ko binteye ubwoba pasite niko Gentille ndakumva usigaye ukundana n'umushoferi wawe ahangaha mu kigo niko ibyo ni biki mwana w'Imana birashoboka se ko umuntu w'umuyobozi nkawe wakwisuzuguza koko ugasuzuguza n'ikigo uyobora Imana yagushyizemo none ukaba ugiye gusuzuguza n'itorero ryawe koko mwana wanjye Imana yaragusize iguha icyubahiro Imana data iguha ubwenge iguha umwanya mwiza mu kazi none urarangije ugiye gusuzuguza Imana ishobora byose n'umwana wayo Yesu Kristo n'ibiki byaguteye ngo tubisengere niba ari n'amadayimoni tuyirukane mu izina rya Yesu Kristo tuyirukane ayo madayimoni pasiteri ndakumva ndabona rero kuba narabaye diregitrise w'ikigo atari imigisha kuri njye ahubwo ari ikigeragezo niba ntashobora gukunda umutima wanjye wahise humura mwana wanjye umwana w'Imana ibyo byose turabisengera Imana yaguhaye umwanya mwiza mu kazi yari yagushimye yari yaguhisemo nanjye ndayishima nta n'umuntu n'umwe rero wemerewe kukuvana mu migisha y'Imana kandi nawe ntugomba gusuzuguza izina ry'Imana wifata nabi ngo urarongorwa na shoferi ushatse kuvuga ko tuje mu rusengero mutadusezeranya ntibizirirwa bigera aho ngaho mu izina rya Yesu Kristo reka ahubwo dusenge Imana ibihagarike hakiri kare nawe kandi wihane pasiteri ndumva wimuta igihe cyawe ikindi kandi aha ni mu kazi ni amasaha y'akazi si mu rusengero urumva umbabarire undeke nikorera akazi kanjye kandi uhereye kuri uyu munsi kuri iyi saha kuri uyu munota ndetse no kuri iyi segonda umpanagure mu bakirisitu b'itorero ryawe kuko ndabona utazi icyo ugomba gukora ahubwo ni wowe ukwiye gusengerwa amen mutiki musigeho se nyine musigeho
sinshaka kumva amafuti nk'ayo ngayo. Nuko byagenze rero. Nuko byagenze kandi ngicyo ushaka kumenya naho umwana wanjye Gentil yagiye. Kubona koko mbaho umukobwa wanjye murere mugateshwa ku nshingano zanyu none ubu ngeza nabaza mu mwana wanjye ariye mugatinyuka nazo ni koko ngo ntabwo muza ahantu ari. Ngo ntabwo muza aho Gentil yimukiye. Niko reka mugiye no kumbwira ko mutazi aho Charlotte aba. Charlotte warahari yagiye ku ishuri. Agiye ku ishuri. None ndashaka na Gentil mumumagarira umwana wanjye tuganire ambwira amakosa mwamukoreye. Ku buryo agera aho afata icyemezo cyo kuva mu rugo akajya kwibana. Kuki se wumva ko ariko twakoresheje Gentil papa? Kuri udashaka gutega amatwi ngo wumve uburyo Gentil yari ufite amakosa. Bahungu mwe ndetse nitwara nabi cyo kugayisha umuryango. Sigaho papa si utamvugira umwana niko yaba wowe cyangwa madamu wawe ari ugeze aza kundeba ngo andegere Gentil. Ninde wigeze aza kumbwira ko Gentil yananiranye ngo muhane nindi? Nawe umwana yaragiye namwe muri icecekera mbega ababyeyi gito ndabagahe rwose. Ntutugaye cyane muzehe. Gentil nubwo adahari ni ibintu by'uburakari bw'akanya gato. Nzajya ku kazi kumureba tuganire. Ndumva rwose bizakemuka. Ikindi kandi ni amahirwe ubwo nawe uyizura adufasha unatugira inama ku kibazo cyatumye Gentil yashwana na basaza be. Oya simbyumva. Rwose ntabwo mbyumva na gato. Niko papa si Gentil yagize ati koko. Yagize ati Gentil yarakoshije. Urumva? Ntabwo ashaka kumva inama tumugira. Hari umusore yakunze. Umusore utamwitayeho nabo. Umusore udasobanutse ufuditse rwose. Arashaka kumurya amafaranga ye nta kindi. Ararara ngo umwana wanjye rero mwapfuye ko yakunze. Cyane. Niko papa si. Usanze Gentil yarahise ajya kwishingira kuri uwo muhungu wanyizwa n'iki? Wanyizwa n'iki? Ushaka kumburiza umwana ibirori koko? Urashaka kumburiza umwana ibirori? Nanjye nibyo nabwiraga papa Simbi. Gentil si umwana babuza gukunda uwo yakunze. Wakabimenye? Turebye nabi rwose cyangwa tunamweretse ko tutamushyigikiye wasanga yishingiye. Wose. Ceceka nawe mama si. Ceceka. Dore kuzi kwivanga mu bitakureba. Cyangwa gushyira utuvuta mu muriro. Kuki ushyigikira Gentil mu mafuti wowe? Gentil si mushyigikira mu mafuti rwose. Gentil arakuze. Agomba kwihitiramo umugabo akunze kandi ashaka. Kwe nta jambo na rito tubifitemo. Ego ntitwabura kumugira inama bibaye ngombwa. Ariko Gentil si umwana wo gukubitwa ngo kuko yakunze umushoferi. Ye baba we utiki. Utiki mada. Bisubiriremo. Mbwira wankubitiye umwana. Mbwira none ahangaha. Mbwira none ahangaha maze nanjye mpore Gentil wanjye. Niko papa si. Yaba ari we wankubitiye umwana. Ariko papa uko Gentil wamugize nk'igipupe. Igipupe gute se? Tuzamurekera yigira ibyo ashaka byose asebye umuryango arongorwe na za shoferi. Oya mbwira. Ndashaka kumenya wankubitiye umwana Gentil. Nicyo nshaka kumenya cyonyine. Ive, ni wowe cyangwa ndarota? Cyewe. Ive, uraho? Muraho. Yo, ese ko mbona utishimye Ive? Ngahicara umbwira amakuru sha. Mbwira wari warazimiriye ukanakuraho telefone. Ntabwo nicara ndihuta. Kandi si ngombwa kumbaza aho nari narazimiriye. Oya sha. Abashyitsi wanyereje bangezeho. Ive. Ibyo uvuga ni ibiki? Bangezeho. Abashyitsi bahe nakoherereje. Ntukigize nka na Delegitri. Ubuse no kuvuga ko basaza bawe wohereje kunkubita. Ngo nzira ko nakubwiye ko ngukunda bataguhaye raporo. Kuki? Ubuse urabonera inkovu mfite mu maso yarizanye. Ive. Koko nibyo. Bitaba byose. Kuko ibyo umukobwa witwa Sonia yaje kumbwira nibyo. Kuko basaza banjye baje kugukubita. Babuze none. Ive. Mabara no kurumbwira impamvu wihereranye ibyo bintu ntuhite ubimbwira. Umva Dea, umvaneho uburyarya. Urumva? Narakubonye narakumenye. Kuko iyo umbwira kunyanga washaka ukanyirukana ku kazi. Ariko ntunkorere koko nk'ibyo wankoreye. Ko nari nagukunze n'umutima wanjye wose nta buryarya. Urumva kuko nagukorera ibintu nk'ibyo Ive. Byakozwe nande? Ubuse kuko nkubwira ko nanjye nakubiswe. Nkubwira ko rirya joro nanjye ukumbona uko ngana uko. Nitwa Directrice. Mu rugo nakubiswe. Ngo kubitwa? Ntibishoboka. Ive. Ndakumva. Nanjye ndagukunda. Kuva kera kandi. Sinibaza niba utarabibonaga.
ahubwo nibwiraga ko wowe utankunda nategereje ko ubimbwira ndaheba byari bigoye maze umunsi ubimbwiye naratunguwe ndengwa n'ibyishimo nanirwa kuvuga ingero iyo nishimye cyane niyo mbabaye cyane simbasha kuvuga wowe ntiwamenye ibimbayeho kuko n'ubundi wibwiraga ko udakwiriye kunkunda cyangwa ntagukunda ntiwabashije kumpa umwanya ngo nanjye mubwire uburyo ngukunda ahubwo wahise usohoka n'umujinya mwinshi oya Gentil si umujinya vuga uti ni agahinda kenshi ni ikimwaro cyinshi nibazaga niba nari nasaze njye shoferi gutinyuka kubwira diregitrise ko mukunda ibyakurikiyeho maze kugenda nuko musaza wanjye papa Simbi yamenye ibimbayeho maze bikamviramo gukubitwa yo Gentil baragukubise kubera njye barangubise kubera ko ngukunda mana yanjye ariko nibe nanjye nakubiswe na musaza wanjye wese kuko wazize iki buriya kuko papa Simba azahera he adusaba imbabazi Gentil si ngombwa ibyabaye byose byatumye menya ko urukundo rwacu rudashoboka nta muntu n'umwe uzadushyigikira ndagukunda cyane sinshaka kugusebya sinshaka kugutesha agaciro gukunda sinshaka ko umuryango wawe ugucikaho sinshaka ko ako kazi wubahukwa kandi witwaga diregitrise ariko ibyo uvuga ni ibikive ndabikubwiye cyangwa wasaze ndi muzima ibyo bimuvuga ntacyo bivuze kuko ngenda gukunda sinitaye ko uri shoferi n'imbere yawe sinzi ko ndi diregitrise imbere yawe ndi Gentil umukobwa wo gukunda ntabwo bishoboka oya Gentil ntabwo bishoboka urimo urakina n'ibikomeye ntuzi ibyo uvuga ndabizi ngibyo nabonye birahagije byaba inama nagiriwe n'inshuti n'umuryango noneho n'ibyo nakorewe n'abasaza bawe kuri njyewe yive birahagije ivuga utyo mukunzi basaza banjye barahemutse bihorere sibyo icyo nzi ni uko ntacyo bakora ku rukundo rwacu nanjye icyo nzi ni uko urukundo rwacu nta mutekano rushobora kuduha kubera iki kuva udashyigikiwe n'umuryango kuva nta muntu n'umwe wumva ko bikwiye ko diregitrise na shoferi bakundana uravugishwa n'agahinda Yves ahubwo ntega amatwi umunsi umbwira ko nkunda wansabye ko nakubera umugore ibyo ndabyibuka ariko nari nasaze ntabwo wari wasaze nyemerera nkubwire ko mbyemeye kandi ubukwe buzataha uribeshya abantu bazavuga ayo bashaka umuryango wabyemera utabyemera nibyo ntega amatwi nanjye nkubwire ikindi ku mutima Gentil ndakumva njye navuze ko ntashaka kugutandukanya n'umuryango no kuguteza ibibazo birimo gukubitwa n'ibindi niyo mpamvu Gentil nari nzanye ibaruwa yo gusezera ku kazi ngo nkufe iruhande unyibagirwe kandi n'umuryango wawe uguha amahoro muryame musinzire ntabwo diregitrise azarongorwa na shoferi oya Yves cyangwa wanasaze ndi muzima ubwo se wanyanga pe sinarota nkwanga Gentil ndagukunda cyane urabizi ariko ntaho shoferi yabanye na diregitrise ntibikwiriye ko gusuzuguza akiri ibaruwa dore nanjye iby'ibaruwa nyikoreye kuyiciye se mbwira kuyiciye Yves niba wari ukwiye gusezera kuri aka kazi ninjye kuko niwo umuryango wanjye inshuti n'umuryango wawe bumva ko ari icyaha kurongora diregitrise ni icyaha gikomeye ahubwo nanjye uyu mwanya ngusezeyeho kubera ngiye gushaka akazi koroheje aho nzaba umukobwa woroheje Gentil niba kuba diregitrise ari ikibazo niba ari ibyo nzitizi ku rukundo rwacu mu gihe udashobora gusimbuka intera ngo ube diregitrise cyangwa undi ukomeye ntabwo byashoboka ngo abantu bakunde bavuge ko dukwiranye noneho njyewe nicishije bugufi wibikora kubera ngiye gushaka akazi koroheje aho ntawe uzongera kuvuga ko habayeho amahano ko diregitrise yisuzuguje yakunze shoferi ko shoferi yisumbukuruje yakunze diregitrise wikora ibyo kubera njye Gentil
karame akazi karangiye nje kugutwara ngo uze mu rugo uvugane n'umusaza kuko yadutesheje umutwe ngo ninde wakuvuze ngo ninde ushaka kwica ubukwe bw'umwana we ubu nje kukureba igitaraganya rwose Ive singusiga ndajyana nawe gukora iki oya ngwino tujyane maze nkwereke papa nkwereke data umbyara ngo bimara iki nkwereke umukunzi wanjye nkwereke umutima wanjye wahisemo maze aduhe umugisha Ive ngwino maze duhanagurira amarira y'inshyi z'abahungu be kandi ntagire icyo ngera kukuremerera kuko ari wowe nahisemo tugenda Ive Shanti karame nanjye ni we nahisemo nta kindi shingiyeho uretse urukundo kandi nahisemo rimwe gusa mbega ngo ndabanezererwa ubundi urukundo ruruta byose kuko wahisemo rimwe mwana wanjye nizere ko basaza ba Gentil ndetse n'umuryango muri rusange babashyigikira